Amahoro kuri mwebwe mwese, ni Jean Damascene Tuganimana nanone, nk'uko mubisanganywe uje kubigisha muzika, kandi muzika tugiye kwiga ari ugufasha na wa wundi wifuza kwiga muzika duhereye kuri zero. Isomo rya mbere twararitanze, irya kabiri, irya gatatu ndetse n'irya kane. Mbere yuko dufata isomo rya gatanu, nifuje ko twakora exercice mu kwimenyereza kuririmba neza amanota, nk'uko twamaze kumenya aho aherereyeyo, kandi tukamenya ko amanota twiga ari amanota 7: do, re, mi, fa, so, la, si. Twakongera do, ukaba ugeze kuri do nanone ukongera do, re, mi, fa, so, la, si. Ubundi ni nayo manota do, re, mi, fa, so, la, si. Tukongera tugahera kuri ya do. No kuvuga rero ku isomo rya gatanu kwari ukwiga urufunguzo rwa fa ndetse n'amanota aboneka muri fa naho aba aherereye. Uburyo bwo kuyaririmba byo ni bimwe. Ukibuka niba ari do, re, mi, fa, so, la, si, do, si, la, so, fa, mi, re, do. Ukaba ibyo waramaze ko kumetiriza uburyo inota risoma. Niba untunga ugahita uvuga ngo vuga la, ugahita uvuga ngo la. Niba uvuze ngo vuga ngo fa, niba uvuze ngo vuga re. Yego, niba uvuze ngo vuga wenda mi. Niba ari sol, niba ari do, niba ari do yo hejuru, do. Urumva ko iyo wamaze kumetiriza gutyo uri kuvuga ngo ku buryo wakumva n'umuntu aririmbye hirya ugahita uvuga ngo kabisa afashe do, afashe la, uriya muntu afashe si. Ni gutyo. Ibanga rero ryo kumetiriza amanota ni ugukora imyitozo myinshi. Niyo mpamvu nifuje ko twakora noneho imyitozo. Ahangaha nk'uko wenda ngoze samari, ibi ni ibimenyetso. Urabona hari urufunguzo, uru ni urufunguzo rwa sol, twararwize, n'urufunguzo rwa fa aryo tuzigaho isomo rya gatanu. Ku rufunguzo rwa solo twizeho kuva ku nota ryitwa do riri munsi y'imirongo ariko riciyemo akarongo, kuzamuka ukongera ukagera kuri do hagati y'umurongo wa gatatu ndetse n'uwa kane, ugakomeza twagaruke kuri umurongo wa gatanu wo hejuru. Inota ririmo ryitwa fa. No hejuru yaho tuzayareba, ariko reka tubanze tuhakoreho icyo bita imyitozo. Nitugera aho bishoboka ko duhuza n'amagambo, nabyo turabikora kugira ngo tutangire tumetirize, tumenyere neza kuririmba. Kuko nje ngakwigisha uyu muzika, iri somo rya muzika, ngakomeza ntakuha akanya ka exercice cyangwa se wowe wakora icyo bita exercice, ntacyo byakumarira. Imyitozo myinshi ituma umuzika uyimenya. Yego, ibi ni ibyo twagiye tureba. Iki ni igitabo nabasharinze ku magroupe atandukanye, akaba ari na gitabo kiri mu rurimi rw'ikinyarwanda cyitwa imfashanyigisho ya muzika. Nicyo ngiye kwifashisha kugira ngo wenda kukibona birakorohera kuba wagira ute nawe watangira solfège, kumetiriza iki amanota. Ibi ni ibimenyi amanota ndetse n'ibihe amara. Ubwo nuvuga ngo ubu ngubu imyitozo tugiye gukora ndajya ngendana n'iki n'ibihe by'inota rifite, ubundi dukomeza. Umwitozo uhari nzajya ngenda nkuvugaho nibura nzajya nsubiramo kabiri kugira ngo buri mwitozo wose nkuvugeho. Iyi ni intambwe twabonyeho twahereyeho yitwa do, mi, so, igizwe n'amanota 3: do, mi na sol. Uburyo avugwa rero nzajya ngendana n'ibihe kugira ngo nawe utangire witoza.
iri nota ni ruziga rimara amasegonda 4, iri ryo rikitwa ruziga nkoni rikamara amasegonda 2, iri ry'umukara ryitwa gahiri rimara isegonda. Ubwo nuvuga ngo duhereye kuri rimara amasegonda 4 turagenda gutyo. Iyi ni do, mi na sol. Do, mi, sol. Ndasubiramo. Do, mi, sol. Nimva kuri solo ndi kumanuka ndaza kuvuga ngo so, mi, do, mi, so, mi, do. Noneho twageze kuri uyu mwitozo. Urabona hepfo hari umwitozo. Iyi video niyo gufasha no gukora imyitozo. Iyi somo rya mbere, irya kabiri, irya gatatu ndetse n'irya kane, kugira ngo urusheho kumetiriza icyo bita muzika. Twafata byinshi, ariko kubifata ibyo byinshi udakoze imyitozo wapi. Nk'uko wenda ushobora kuba wabona aka video ukaba utari wabona kino gitabo cya solfège, byakorohera cyane ko nawe wakiha imyitozo. Njye gitangira kwiga muzika nihaga imyitozo nkajya genda noneho shyiramo n'iki n'amagambo, ntangira kugenda nkora n'uturirimbo duke gutyo. Numva ko nawe biroroshye cyane rwose, biroroshye. Ntabwo muzika ikomera, uwo ari we wese yayifata kandi akaririmba neza, akazamuramo impano ye bigakunda. Twagiye. Iri nota rimara isegonda rimwe ry'umukara ryitwa gahiri rikamara amasegonda 2. Ubwo tuvuga ngo do, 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 mi, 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 so, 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 mi, mi, do. Ndasubiramo. Do, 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 mi, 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 so, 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 mi, mi, do. Yego. Twakomeje. Umwitozo wa kabiri. Urabona hari nimero. Nimvuga umwitozo wa mbere, umwitozo wa kabiri. Umwitozo ndawusubiramo kabiri kugira ngo nawe ahura buri gukora etide uri kurebera ku ibi ngibi naguhaye bikorohere, bikuzamuremo cya kinyotera cyo kuririmba neza iki muzika. Muzika ifite uburyohe. Tugeze ku mwitozo wa kabiri. Turavuga ngo do, do, mi, mi, so, so, mi, so, so, mi, mi, so, mi, do. Yego, ngarukirije hano. Ndasubiramo rimwe. Do, do, mi, mi, so, so, mi, so, so, mi, mi, so, mi, do. Ndasubiramo uwa gatatu niwo tugiye turebe. Turavuga ngo urabona iri nota ritangira ku mwitozo wa gatatu rimara amasegonda 2, niryo twita ruziga nkoni. Turavuga ngo do, mi, so, mi, mi, so, mi, so, mi, so, do. Nizere ko rwose niyo warakurikiranye video ya mbere, iya kabiri, iya gatatu ndetse n'iya kane. Rwose ahangaha ho turi kujyana, kuko ndi kuririmba ya manota ugahita ubona aho ya manota nagiye nkwereka aho haba aherereye. Wow. Twagiye. Nongere nsubire ku mwitozo wa gatatu. Ni do, mi, so, mi, mi, so, mi, so, mi, so, do. Twakomeje. Mwitozo wa kane. Urabona ko iyi ni do, iyi nota iri kuri ni so. Urabona ngo do, so, mi, mi, so, mi, do, mi, so, so, mi, do. Ndasubiramo. Do, so, mi, mi, so, mi, do, mi, so, so, mi, do. Yego. Twagiye no ku mwitozo wa gatanu. Buri mwitozo ndavuga kugira ngo dukomeza bigufashe ugira ikinyotera cyo kumenya umuziki, cyo kuririmba amanota, kumenya aho amanota aherereye,
kumenya noneho n'uburyo inota turitwara, aho riri, uburyo riririmbwa, ku buryo rwose bijya mu mutwe, ukakora icyo bita memorize, ukabimetiriza. Uko ubisubiramo kenshi niko bigenda bijya mu mutwe, kandi ni ukuvuga ngo noneho aya manota ya muzika agufasha neza gucuranga. Iyo ugeze mu gucuranga noneho aba ari ibintu byiza cyane. Agufasha nanone kwigisha indirimbo, cyangwa se nawe niyo utakigisha indirimbo wanahimba indirimbo, impano ikurimo ikazamuka. Tugeze ku mwitozo wa gatanu. Umwitozo wa gatanu uragenda utya, ni do mi so mi do mi so mi so mi do mi so do. Ndasubiramo rimwe, ni do mi so mi do mi so so mi do mi so do. Nizere ko turi kugendana nawe. Aka gatabo uzajya ugenda ureba imyitozo, ushobora no kugenda kumva wenda kwinota. Niba kwiga online bitabashije ko witabira, ukaba wagira ute, ukaba wafata igitabo, kino gitabo cya solfège, uko ndaza kukibasharinga ku buryo bworoshye, ndaza kugishyira kuri link ya YouTube, ku buryo niyo urebye wareba aka video wenda ukasanga icyo gitabo ntacyo ufite, uzajya ukanda kuri iyo link ukakibona ku buryo bukoroheye. Ibi ndaza kubikora ku buryo umuntu wese, kabone niyo utari kuri groupe, warebye ka video kuri YouTube wahita ubona icyo gitabo, ubundi ukajya ukora nawe imyitozo. Tugiye ku mwitozo wa gatandatu. Turabona ko imyitozo irahari, ndetse n'uwa karindwi turahita tuwukomeza. Hano turahita tuvuga ngo, urabona ko iri nota ritangira ku mwitozo wa gatandatu ni sol. Turavuga ngo so mi do do so so mi mi do do so so mi mi do. Umva, uwo ni umwitozo wa gatandatu. Ndasubiramo rimwe, so mi do do so so mi mi do do so so mi mi do. Aya manota gutya so so mi do gutyo ni uragufasha kumetiriza. Urumva ko uko yaririmbwa, icya mbere wamaze kumenya aho aherereye, ikirindi banga risigaye anariryo ryimbitse wa muzika, kumenya uko iryo nota riririmbwa, anaribo turi gukora utu twitozo. Twagiye umwitozo wa kangahe? Wa karindwi. Turagenda utya, do mi so so do mi so mi do mi so. Ndasubiramo, do mi so so do mi so mi do mi so. None hari n'uburyo wiha utwitozo ugasanga rwose nanone biguhaye kongera, ugasanga uzi ko kano iyi muhundwa no turi kureba wayikoramo undi mwitozo. Niba nari ndi gusoma ndi kuva ibumoso ndi kujya iburyo, uzi ko nshobora no gusoma mva iburyo nza ibumoso, nabyo ngabimetiriza. So mi do mi so mi do so mi do. Urumva ko kahise gahabana na ka kandi ka mbere. Bishatse kuvuga ngo imyitozo irahari yo kumetiriza, kamwe wakoramo utuntu twinshi. Twakomeje umwitozo wa 8. Buri mwitozo ndawuvugaho tugenda. Abanani, so mi do mi so mi do. Ndasubiramo 8, so mi do mi so mi do. Tugeze kuwa 9. Uwa 9 no kuvuga ngo gutya, kuba hano hari ako bataretse, ushatse kuvuga ngo uyu wa 9 urarangirira hano. Ushatse kuvuga ngo ngiye kuwusoma kano karangire ngiye kuwakurikiyeho. Icyo bishatse kuvuga, ubwo uwa 9 ni tuno tubiri.
birangiriye hano. Twagiye so mi do so mi do do so mi so do mi so so mi so do mi do so mi so mi do so do. Ndasubiramo so mi do so mi do do mi do do so mi do so mi so do mi so mi so do mi do so mi so mi do so do. Ni ukuvuga ngo uyu mwitozo wa 9 ni ukuvuga ngo uhereye ufite tuno tubiri, uhereye hano akaba ukubona ukaza ukarangirira hano. Niyo mpamvu uri kubona kano bataka kise akitozo ka 10. Ni wa 9 ugizwe n'uduporute tubiri cyangwa se muhundwa nota ebyiri. Twagiye tugiye kuburirimba noneho ni so mi do so mi do do so mi so do mi so do mi do so mi so mi do so do. Ndasubiramo so mi do so mi do do so mi so do mi so do mi do so mi so mi do so do. Twakomeje umwitozo wa 10. Mwitozo wa 10 urahita tuzigera none tutangire no kuririmba twumve. Mwitozo wa 10 n'uyu twese tuvuga ngo so do do so mi so do mi do. Ndasubiramo so do do so mi so do mi do. Urabona ko noneho twageze no tugiye kuririmba amanota duhuze n'amagambo yanditsemo. Urabona ko ari amanota atangirane do. Twagishe ni do mi do so mi do mi do so mi do. Ubwo ngiye kubihuza n'inoza ni do nubihuza n'amagambo numvisa. Urumva ko bita byijyana mi kanyoni do so mi karirimba neza do kavuze mi ko kaza do so mi do hora kandirimbira. Ubwo nubihuza neza n'aya manota uretse tuvuga ngo do mi do so mi do mi do so mi do. Ngiye gushyiramo amagambo twakomeje
numvise akanyoni karirimba neza kavuze ko kaza hora kandirimbira. Ibanga ryo kumenya ibi ngibi ugahuza n'amagambo ntuhushe, uvuga ngo imyitozo. Twagiye ku mwitozo wa undi, urumva ko nawe ni akandi karirimbo. Urabona ni niba ushaka umugisha, urabona ko handitse ngo niba ushaka umugisha. Reka nze turebe hano kuri 12. Urahita ubona ko iri nota ni sol. Urahita uvuga ngo so mi do mi so mi do mi do mi mi do. Reka tubihuze twumve. Ubwo nuvuga ngo ngiye kuyavuga amanota ndatuza ngeze kwa aya manota atindaho amasegonda 2. Avuga ngo igitwa ruzigankoni. So mi do niba ushaka umugisha do mi so pfukama usenge mi do mi wiyambaza uhoraho do mi do cyasi ntabwo uzamukenana. Ngiye gusubiramo amanota ubundi impuze n'amagambo twakomeje. Ni so mi do mi so mi do mi do mi do. Tugiye kubihuza n'amagambo rero turirimbe. Ni niba ushaka umugisha pfukama usenge wiyambaza uhoraho ntabwo uzamukenana. Urumva ko ni n'akaririmbo keza cyane. Twakomeje. Iyi ni intera twize ku isomo rya 2 re na fa. Ndi kubereka amanota ya re na fa, narabari kwereka aho biri. Ubwo nituvuga ngo tugiye kuyaririmba. Turavuga ngo do re mi fa so. Impamvu ngiye kuri re ngajya nzifata ngahita ngenda niko iri nota rya gahiri ifata isegonda rimwe. Ubwo ngiye ndikubahiriza na byabiye kugira ngo bigufashe gukora exercice. Ni do re mi fa so. Yego, twakomeje mwitozo hano handitse ngo 13. Iyi ni intera twize hiyongereye amanota yitwa re na fa. Kuri video ya 2 irahari. Twagiye rero turavuga ngo iri nota rimara amasegonda 2. Niba do re mi fa so fa mi re do. Ndasubiramo rimwe. Do re mi fa so fa mi re do. Yego, mwitozo hano wa 14 turavuga ngo do re mi fa so fa mi re do. Ndasubiramo rimwe. Do re mi fa so fa mi re do. Urumva ko amanota wamaze kwemetiriza kuyavuga biroroha cyane. Twagiye ku mwitozo wa 15. Uyu munsi iyi video ni iragufasha kumetiriza icyo bita exercice, gukora exercice.
noneho bigufashe ntongere kugira ubunebwe rwose. Vanga ukabona niyo tica ataba hari wabonye aka kantu wakiha imyitozo cyane. Ngewe uko nize umuzika ngimara kumenya gusoma amanota, indi myitozo nagiye nyiha ngashushanya. Shatse kuvuga ngo ka kanya k'ubuhugutse utahuze ushobora gufata ntabwo ari iminota myinshi, ushobora gufata akase kugasoma iminota uri kunyuramo, ushobora gufata nk'iminota 3 ukasubiramo akantu kamwe yarangiza ukikomereza imirimo yawe. Yego, mwitozo rero wa 15 ni do re mi fa so. Nihuseho nyine kugira ngo video itaza kuba ndende. Ni do re mi fa so fa mi fa so fa mi re mi. Yego, twakomeje. Do re mi fa so fa mi fa so fa mi re mi. Mwitozo wa 16 ni do mi so so fa mi re mi fa mi re do. Ndakomeza nsubiremo rimwe. Do mi so so fa mi re mi fa mi re do. Okay, twakomeje tugeze ku mwitozo wa 17. Hano turavuga ngo so mi do so mi fa mi re do. Ndasubiramo so mi do so mi fa mi re do. Mwitozo wa 18. So mi do re mi fa so mi do re do. Ndasubiramo rimwe. So mi do re mi fa so mi do re do. Shaka wakoramo na Alleluya, shaka washyiramo n'amagambo urumva ko nta manota ahita kuririmbira indirimbo. Alleluya Alleluya. Urumva nshizemo Alleluya, urumva ko byahita so mi do re Alleluya mi fa so mi do re Alleluya. Urumva ko ni byiza cyane. Mwitozo wa 18 ni so mi do re. Niho tuvuyeho twagikobwa ku mwitozo wa 19. Mwitozo wa 19 ni so mi fa mi re do re mi do re do. Dore tubuze so mi fa mi re do re mi do re do. Twakomeje twageze ku mwitozo wa 20. Mwitozo wa 20 ugenda utya so fa mi do so fa. Deni hano wa 20 so fa mi do re so fa mi re mi fa mi do. Ndasubiramo so fa mi do re so fa mi re mi fa mi do. Wa 21 mi re do so fa fa mi do mi. Urabona ko karakomeje urabona ko wa 21 urakomeje. Niyo mpamvu urabona ko wa 21 urakomeje. Hano tugiye gusubiramo mi re do so fa fa mi do mi re mi so fa mi re so fa mi. Ndakeka uko ndi kugiye ndi no gukora hino kugira ngo uhite ubibona. Uri gukora exercice twagiye noneho ngiye gusubiramo rimwe mi re do so fa fa mi do mi
mi so fa mi re so fa mi. Yego, twakomeje tugeze ku mwitozo wa 22. Urabona ko nawe uhiturutse hano ukarangirira hehe ahangaha, ko wa 23 ntabwo ari uyabwo, nivuga ngo aka ni kamwe uko bashizeho akakitozo. Twagiye twumva so fa ni so fa mi re do mi so mi do re so fa mi re so fa mi re so fa mi re do. Ndasubiramo so fa mi re do mi so mi do re so fa mi re so fa mi re so fa mi re do. Okay, twakomeje. Hano tugiye guhuza n'amagambo, tugiye gusoma amanota duhuze n'amagambo. Urabona title iravuga ngo ngiye kwiga muzika. Tugiye kuririmba noneho tugere hariya twumve ni do re mi fa so so fa mi re do re mi fa so so mi do re mi do. Wenda ushobora kwibaza aka kantu bashyizemo kameze nk'akanuza karaba kitariyezo, bishatse kuvuga ngo ni umugemo umwe ufatiye ku rindi nota. Kwa kundi ko zishobora kunda twavuga ngo ame ni ugiye kuvuga ijambo wenda ame, ariko ushaka ko kuba ngo urigoretseho gato bavuga ngo ni utavuze ngo gutyo ko ndi kubivuga ariko ubwo kubiririmba ukavuga ngo ame. Urumva ame ni kano rero kabigaragaza bavuga ngo aka ni akariyezo, iryo no turaba nguri, niyo mpamvu niturigeraho bavuga ngo turabivuga. Urumva ko naho hatugize profet kuba twamenya naka aho turongera kukabona duhita twivuga twakandi twakahuje wa mugemo umwe yanyugute imi turahita tuyivuga mu manota abiri. Twagiye rero do re mi fa so ngiye kwiga muzika mi fa so fa mi re nzashyiraho umwete do re mi fa so nzawumenya bwangu so mi do re mi do nzaririmba rugira. Giye gusubiramo rimwe amanota ndetse n'amagambo ubundi tukomeza. Do re mi fa so so fa mi re do re mi fa so so mi do re mi do. Ngiye kwiga muzika nzashyiraho umwete nzawumenya bwangu nzaririmba rugira. Yego, nzaririmbe rugira. Yego, noneho urabona ko uyu ni undi mwitozo nawe wandike ngo twubake u Rwanda. Tugiye kumva ukuntu tugiye kubaka. Ubona ayo ni amanota tugiye kuyaririmba twumve. Do mi so mi so mi do do. Aka ni tugahuza, reka nongere rimwe. Do mi so mi so mi do do. Nimuze dufatanye twubaka uru Rwanda, cyangwa se twubaka uru Rwanda. Urumva ko ni wa mugemo ndahita ngurura ni bimwe. Ngiye guhita nkomeza agakurikiyeho gakomereje hasi turabibona mi fa so mi do re. Urumva ko niba uri kwita ubibona uhuje n'amagambo si uri kwita ubibona se. Mi fa so mi do re do mi so mi ni turate
turuteze imbere dukoresha amaboko, turuteze imbere dukoresha amaboko. Noneho kuri kariya kitozo reka tugahuze twumve. Ni kano amagambo ni reka nguririmbire nawe ugende uhuza n'amanota. Noneho no mi do mi so so mi so mi do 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 do, nimuze dufatanye twubaka uru Rwanda. Urumva nubwo mbivuze ndi kwihuta nta manota nayo ngaho rwose. Mi fa so so mi do re turuteze imbere, do mi so so mi dukoresha amaboko. Urumva ko uburyo tugiye tubihuza. Nimuze dufatanye, ntabwo ko hejuru kagera, yego twakomeje ariko hano dufite undi mwitozo ni aka kitozo. Nta n'iyandi n'ibikomeje ndavuga ngo so so mi fa so mi do so mi do so mi do mi re do, ni so so mi fa so mi do so. Urabona reka duhere hano so so mi nubwe, so so mi n'ubwenge. So tubyumva se so so mi witukuza na wa mugemo n'ubwenge, fa so mi do mi re do, fa so mi do ubwenge Imana yadu do de ni inota ni do mi re do yaduhaye. Ngo so n'ubwenge ubwenge Imana yaduhaye. Niya ndirimbo ikomeje gushaka wahita uyihuza yose, ariko amanota wamaze kumva uko ari kugenda. Icyo nicyo cyari cy'ingenzi cyane. Noneho twageze ku yandi manota twarayize ku somo rya gatatu, ra na si ndetse na do yo hejuru. Ra si do. Ndahita njya ku myitozo kugira ngo video itaza kuba ndende, kuko gusa icyo naba mbisirayidinze cyane kanze muri mwitozo ngenda hano mvugaho ni ahangaha ni do re mi fa so ra si do. Ubwo mbivuze ko ndi kwirukanga. Twagiye noneho ahangaha niko binagenda. Nanone ni do re mi fa so ra si do. Noneho nidukomeza urabona ko no tugiguye hejuru tumanuka. Do si ra so fa mi re do. Umwitozo wa 27 uko ugenda turaza kuririmba utya ni hano ino nota ndabwiye ko rimara isegonda rimwe, nicyo twita gahiri. Tureza turirimba ngo do re mi fa so ra si do. Noneho ukurikiyeho do si ra so fa mi re do. Ngiye guhuza uyu wa 27 na 28 hamwe no kuva hasi ujya hejuru, ahandi ukongera ukava hejuru ujya hasi. Twagiye do re mi fa do re mi fa so ra si do. Do si ra so fa mi re do.
gusa nongeyeho agasipidi cyangwa se ingendo, wowe niba uri kubikora gendana na rya segonda ryawe, ariko gutya ni ukuvuga ngo wumve nuko bivuga. Niba ari inota rimwe ntabwo ndi kuvuga ngo do do, oya ni do do, aya ari kumwe. Arusorufiye amanota kwa kundi gutanga bavuga ngo do do do, yagera kuri re re, yagera kuri mi, ayo ni amakosa, ahubwo kuko ari ku murongo umwe ni gutyo: do do re re mi fa fa so so ra ra si si do, do do si si ra ra so so fa fa mi re re do. Twakomeje umwitozo wa 29 ni do re mi fa so ra si do do so mi re do. Ndasubiramo rimwe, urumva ko harimo intambwe, hari utuntu tuge kuko hamaze kumetiriza, niyo mpamvu hano nyine batarutsemo kugira ngo twumve. Do re mi fa so ra si do so mi re do. Urakeka wabibonye neza cyane. Noneho kwa kundi ushaka wasubira n'aha ngaha ugasubira hejuru ukava iburyo ugiye ibumoso. Icyo gihe akitozo karaba kahindutse, karaba kabaye undi mwitozo. Niba do re mi so do si la so fa mi re do, urumva ko kahise gahinduka. Bishatse kuvuga ngo aka kitozo wowe uri gusorofiya ntabwo imyitozo yabuze. Ushaka kiretse niba ari ubunebwe, ushaka wasorofiya uva ibumoso ujya iburyo cyangwa se ukava iburyo ujya hehe ibumoso. Aha, twakomeje twihuta cyane. Deba aya ni do yo hejuru tuba turi gufatana: do si la so do so so fa mi re do. Ndasubiramo, ni umwitozo wa 30. Do si la so do so so fa mi re do. Twageze kuri umwitozo wa 31, turavuga ngo do re mi fa so so la fa so so si do si la so do. Tusubiremo twumve: do re mi fa so ra si do si la so do. Twakomeje mwitozo wa 32. Urabona iri ni do, iyi ni solo, iyi ni mi ni do. Do so mi do re mi fa so ra si do si do. Twakomeje ndagasubiramo: do so mi do re mi fa so ra si do si do. Yego, twagiye ku mwitozo wa 33. Do si ra so fa mi so do. Ndasubiramo: do si ra so fa mi so do. Reka dukomeze. Hano dufite umwitozo wa 34. Urabona ni do do re re mi fa so ra si do so mi re do. Ibirango y'inota amaze kurimenya uko riririmbwa, umva uko wakihuta wagenda gake, ariko nyine urumva ko ngiye ndi kubisoma ndi kwihuta, ndi kuyaririmba ndi kwihuta, kugira ngo nyine ndi no kurinda video itaza kuba ndende cyane kuba yagutera ubunebwe. Ni do do mi do do re re mi fa so ra si do so mi re do. Nawe ukaba uri gukora iki? Utu twitozo twagiye ku mwitozo wa 35. Do si la so fa mi so so fa mi re do. Ndasubiramo rimwe: do si la so fa mi so so fa mi re do.
Umwitozo wa 36. Do si la so fa mi re do. Ikigaragara uyu mwitozo ntabwo urangiye kubera ko kano nicyo kimenyetso. Urabona ko ntabwo urangiye kuko ahangaha iriya nota rihita rivamo cyane, noneho nta nubwo bashyizeho tuno turongo gusa, ariko ntabwo ari itegeko, ariko tuno turongo aho turi biba bigaragaza ko icyo cyumba ayo manota yarangiye. Kano gasiribanzi gasoza kuri muhundwa nota. Yego, nuko nanone ushobora impamvu mvuze ngo ntabwo ari itegeko, hari indirimbo uzajya usanga basoje bakoresheje kane, ariko akenshi aba ari kano kagaragara cyane, cyangwa se bashyizeho akandi kandeko kagaragaza ko iyo ndirimbo aho ngaho niba ari refure irangiriye wenda ikindi gice kigiye kujyaho ari k'ibitero, kuririmba ibitero, cyangwa se ari indi nyikirizo bitewe. Ubwo tugiye kukaririmba ni do si la narimbishe ni do si la so si la so fa mi re do mi fa so la si do. Ndasubiramo ngo tugendane, tuhita tuvuga ngo do si la so si la so fa mi re do mi fa so la si do. Naribyishe mi fa so la si do. Kansubiramo rimwe. Do si la so si la so fa mi re do mi fa so la si do. Twakomeje. Aha, iyi rero ni tugiye guhuza iyi ndirimbo yacu, ni kano kagezurukiye hano, amanota ndetse n'amagambo. Twumve ni do si la so la so fa mi fa so mi re do mi re do. Ndasubiramo ni do si la so la so fa mi fa so mi re do mi re do. Nituhuza n'amagambo urumva ko biri kuvuga ngo mwebwe mwese abafite murahe n'abandi, mumenye ko iby'isi bitagira nyirabyo. Yego, ndasubiramo rimwe, urumva ko mwebwe mwese abafite murahe n'abandi, mumenye ko iby'isi bitagira nyirabyo. Re do mi re do. Twakomeje. Uyu ni umwitozo wundi. Mi re do mi fa so la si do so mi re do mi fa so la si do so mi re do. Noneho aya ni amanota yandi, gusa iri nota naryo twaragize mu isomo rya gatanu. Isomo rya gatanu, inota riri munsi ya do ubundi aba ari si, ubundi ni do, nk'uko tuhera hano hejuru tuvuga ngo do si la so fa mi re do. Ubwo ni ukuvuga ngo n'aha hasi amanota ari hano, niyo mpamvu bamaze kumenya ngo amanota ari munsi ya do, ubwo ni si. Ubwo ariho si la so fa mi re, ukongera ukajya kuri do hasi cyane, ubwo iri nota ni si. None kwa ko twari tuvuga ngo do, nicyo gufata si tuvuga ngo si do. None kwa kundi niyo tuvuga ngo do re mi
n'undi ujya ufata ya do hejuru, do re mi, do re mi, do re mi, si do, si do, si do, urumva ko ni gutyo, si do, do re mi, do re mi. Ubwo ushaka no gufata na octave, do re mi, urumva ko amanota ni gutyo kunda agendana cyangwa se aririmbwa. Ubwo tugiye kureba ino twabonye ko ari si, urumva si do re, si do re mi fa so la si do re mi. Twagiye gukora mu myitozo, twagiye do si, iyi ni si, hariho akarongo uvuga ngo si, uko inota rya si rimeze, niba ya mirongo yacu iri dufite icyo bita do, bishatse kuvuga ngo hano hejuru harimo akarongo, sinzi niba muri kukabona, uvuga ngo rino nota ntabwo riciyemo akarongo, ahubwo akarongo kari hejuru yayo, yego, ritandukanye n'iri nota rya mbere cyangwa se iryo riri munsi y'ako karongo, uvuga ngo do si do re, do si do re mi fa mi re do, reba ni do si do re, do si do re mi fa mi re do. Twakomeje kitozo hano noneho urabona ni do yo hejuru iri hagati y'umurongo wa gatatu ndetse n'umurongo wa kane. Tujye tuvuga ngo urebe ni do re do si la so la si do re do, ndasubiramo do re do si la so la si do re do. Twakomeje itozo hano ni do mi so la si do re mi do re do, ndasubiramo do mi so la si do re mi do re mi do re do. Twagiye ku mwitozo wa 40 ni do si do re mi fa so la si do re mi re do. Ndasubiramo rimwe, turavuga ngo do si do re mi fa so la si do re mi re do. Imyitozo yo ni myinshi cyane rwose, kuvuga ngo imyitozo kuyikora cyane, ukora imyitozo ni sawa. Twagiye ahangaha dukomeza ni so, urumva ko dufata so la si do re mi re do so fa mi re do. Ndasubiramo ni so la si do re mi re do so fa mi re do. Tugiye kuri mwitozo cyangwa tuvuga ngo uyu nguyu wa 44 do si do so fa mi re do si do mi so do. Ntabwo turakomeza ni reka ngire gasubiremo ni do si do so fa mi re do si do mi so do. Umwitozo wa 45, umwitozo wa 45 urabona ko ni kano naka, iyi mpundwa nota niyi, izi mpundwa nota ebyiri cyangwa se izi parute ebyiri ni zo tugiye kureba. Do re mi do re no si la so fa so la so fa mi do si do.
muzika iraryoha, reka nongere ngasubiremo. Do re mi do re do si la so fa so fa mi do si do. Twakomeje. Urabona ko imyitozo yo ni myinshi, niyo wagenda utaruka. Bajyaga bambwira ngo ese none interivale ko tutazize zo tukugendera nk'igitabo, kandi amanota amaze kumenya aho aherereye n'uburyo aririmbwa, nawe wakira n'akitozo ukajya ugenda usimbukamo amanota. Urabona ko ibi ngibi mbaye slidinze cyangwa se ngo ubyutishe kugira ngo video itere kukubana ndende cyane. Ahubwo reka turebe ibyo mwari kumbwira byo kugenda umuntu ataruka bikorwa gute. Reka dufate no muri imyitozo kugira ngo ubone ko byoroshye. Urabona ko iyi no batubwiye ngo intervalle de seconde cyangwa se intera habiri. Umva ukuntu tugiye kubivuga hano, ngo rero nga twitozo nga tubiri ni do re mi fa so la si do si la so fa mi re do. Ibyo ni bya bindi bisanzwe byo twari turi kureba. None twari tuvuga ngo do re mi fa so la si do re mi re do re mi fa so la si do re mi re do. Impamvu ndi kubivuga ndi kwihuta cyane kugira ngo video itere kuba ndende utaza kugira n'ubunebwe, ariko icyo nshaka kwereka ni uvuga ngo imyitozo uwo wahumiraho wose wamaze kumenya uko amanota aririmbwa, birakorohera cyane. Deba nk'uyu uba 55, urabona ko urangiriye hano. Uvuga ngo mi re do re mi fa so la si do si la so fa mi re do. Ndasubiramo mi re do re mi fa so la si do si la so fa mi re do. Urumva ko iyo niyo barakubwiraga ngo mbese ngo ko twatarutse interivale we kada utuntu twitozo none ukajya ugenda uhuzamo n'amagambo. Urabona iyi ni intera ya gatatu, nakongenda mvugaho kamwe. Intera ya gatatu urabona hano dufiteho urugero rwa 59. Urugero rwa 59 turarujyana gutya, tuvuga ngo yego ruragenda gutya. Urabona ko rwa 59 ni do mi fa re mi so la fa si do la si le mi do. Wow, byiza cyane. Kanongere nsubiremo rimwe ni do mi fa le mi so la fa so si do la si le mi do. Kanongere nsubiremo wumve. Bagoye iyo ntera kuvuga intera ya hatatu, ngo intera y'amanota atatu, ngo ni do re mi. Ubwo batarutsemo re twagerera. Umva ko ni twitoza do mi fa le mi so la fa so si do la si le mi do. Ugenda ukora twitozo twinshi, uragenda ubimetiriza ubundi urebe buri ntera. Reka nyivugeho nihuta kugira ngo noneho ubone. Iyo bavuze ngo intera, ngo hari igihe ubona ngo wavuze ngo intera ngo 11, oya intera 11 vuga ngo iwe wamaze kumetiriza. Niyo mpamvu ngewe nabikombiningiye hamwe. Urabona intera hane cyangwa se intervalle de 4. Reba igenda gutyo. Reka mfatemo utwitozo, vuga ngo akitozo nayo ndi kuvuga ngo reka dufate nka 74. do re do mi do fa do le do mi do fa do
yego muri hangana hari uwari unkomangiye. Reka tugasubiremo kano ka 74 gakitozo ni do re do mi do fa do fa do fa do fa do re mi re fa re sol le sole sole sole. Deba nta karacyakomeje. Bangu imwitozo uracyakomeje, ariko ushaka ntabwo uvuga ngo wese ngo ugende uvuga wiruka, ushaka agenda uvuga kamukabanza ukakamenya aka kabiri aka gatatu. Mi fa mi fa mi so mi la mi la mi la mi la mi la mi mi la mi fa sol la si do re do so do so do so do so do. Kagenda bivuga rwose ko urumva ko icyo gihe wowe wamaze kuyametiriza bivuga wiruka. Twagiye reka mfateho n'akandi kitozo kamwe ubundi dukomeza. Wenda mfate ngaka kitozo urabona ni so si la so de so si la so la le la so la le la so do mi do fa. Iyi ni fa, inota twaragize ariko umurongo wa mbere ni fa do fa le mi do. Ubwo nubivuga biragenda ni so si la so la le la so do fa do fa do mi do fa le mi do. Turasubiramo so si la so la le la so do fa le mi do. So si la so la le la so do fa le mi do. Numva ko izo nizo turi kwita iza ntera mwagendaga mureba. Intare ya 5 ubwo no gufata do so le la reba ngibi hano do so le la mi si fa do do so le la mi si do so do. Nubundi kwihutaho nubwira ngo wenda video itari kukurambira cyane ngibe ndende, ahubwo wowe uboneho nosiyo ku buryo exercice zose uragenda ugira ute uzikoraho uzivugaho. Yego twagiye wenda ngo uyu mwitozo wa 88 ni do so do si do so mi si so le si fa le so so si mi so do. Ndasubiramo ubwitozo wa 88 do so mi si si do so mi si so le si fa le so do fa le so si mi so do do fa do sol do so mi si. Urabona ko do so mi si so le si fa ya murongo wa mbere, ugahita uza kuri le sol, ugahita ujya kuri si mi so yego na do. Ubwo nivuga ngo do so mi si so le si fa le so si mi so do. Twakomeje urabona izi rwose harimo imyitozo myinshi. Rebe ni intera 6 gatwa do la le si tengi ibyo ndi gusoma do la le si mi do si do
do la le. Urumva ko uko inota risona cyangwa se rivuga bariririmba do la le si mi do si do. Yego, twakomeje turebe twitozo tuhita dukomeza, ubundi tubone tuzaze gufata isomo rya 5 kuri credo fa. Twese imyitozo twayifashe nta kibazo na kimwe dufiteho. Twagiye mu mwitozo w'ijana. Ni umwitozo w'ijana dore ko hano uvuga ngo uturutse hano ukaza ukarangirira hano. Twagiye turaza kuvuga gutya. Yego, ku kitozo k'ijana urabona, reka ngajyane gato wumve. Ni do do mi fa so, do do le le fa so fa mi le, si do mi do do la la si fa le fa so si le do. Kandi gasubiremo do do mi fa so, do do le fa so fa mi le, si do mi do la si fa le fa so si le do. Ni gutyo kuntu imyitozo igenda ikorwa rwose. Urabona ko iyi n'indi intera 7, bishatse kuvuga ngo intera iri hagati y'amanota 7. Niyo yavuze ngo do si le do mi le fa mi. Reba niba ndi gusoma, reka nze mbigereke neza. Ni do, uvuga ngo wakwa kundi wamaze kumetiriza amanota uko aririmbwa, ubundi ni gutyo. Ni do si le do mi le fa mi so fa le so la mi do re do. Ni gutyo. Urabona ko ni ibintu byoroshye rwose iyo wamaze kubimetiriza. Muzika uri hejuru cyane. Izi ni ingero nyinshi, ubundi reka mfatemo wenda nk'uru rugero rw'109, ubundi dukomeze. Ni mi nagiye kujyana gato. Mi do le do mi fa so mi so fa mi re do le mi do so la si do le mi fa so do. Ugakomeza n'indi myitozo myinshi bijyanye n'intera, ugahita ibyo tuza kubivaho, ubundi tugahita tuza ku rufunguzo rundi rw'iryo somo rya 5. Iri ngiri ni intera ry'amanota 8. Niba ari do yo hasi na do yo hejuru, niba ari si yo gutyo ko bigendana. Ubwo ni ukuvuga ngo kuri uyu mwitozo wenda tugendeye ko kuri imyitozo bwa nawe wumve uko waririmba aya manota. Urabona hano ni ukuvuga ngo nivuze ngo do do le mi fa ino ni fa le. Kandi turebe ko ukomeje, ubundi turirimbe tuhita tujya ahandi. Yego, urakomeje. Twagiye, reka tuwutangire. Ni do do le mi fa le so fa so. Iri nota riri hejuru y'umurongo ryitwa sol. So fa mi le do.
Rino nota niba twarize inota riciyemo umurongo wa mbere uturutse hejuru cyangwa se umurongo wa gatanu uturutse hasi ryitwa fa. Iriri hejuru yaryo rero, hejuru y'umurongo inota rihari ryitwa sol. Ubwo ni do do le, do do le, le mi fa le so fa mi re do. Kumva ko amanota yaririmbye neza cyane. Izi ni ingero rwose zose niyo nza kuzivuga ngagenda zinyuraho nzivugaho ntago byari gukunda. Urabona ko ni ingero nyinshi, ubwo bishatse kuvuga ngo icyo usabwa ni ugusubiramo akenshi izi ngero nyinshi ukagenda uza n'utu tugambo. Aho ugize ikibazo ukambwiranye ndahari, ubundi isomo rikurikiyeho tuzaza turi gufata urufunguzo rwa fa. Urufunguzo rwa fa twaruvuzeho ariko rumeze utya, mbaye nkurobeshejeho. Nzaza none ndi kukwereka noneho uburyo amanota ameze. Murakoze rero, ndabashimiye wowe ufasha akanya ukankurikirana ahangaha kuri iyi channel ugamije kumenya muzika. Icyo nagusaba imyitozo myinshi yo uzagera kuri byinshi, kandi kuvuga ngo ibi numara kubifata tukahita tujya kwa rufunguzo rwa fa na tugakora imyitozo, ikizaba gikurikiyeho ni piano. Kuko amanota uyo wamaze kuyafata ushaka wakihuta cyangwa se ukagenda gake, ibyo ni ibintu byoroshye. Iyo wamaze kubimenya amanota wakiruka ukagenda gake nta kibazo kiba gisigaye, noneho ni ukuyacuranga n'intoki. Rero ndabashimiye, mukomeze mugubwe neza, Imana ikomeze ibarinde, kandi ndabakunda cyane rwose.